Of course twizere ko mumeze neza mu bice muherereyemo, mwe mudukunda natwe turabakunda kandi tubahoza ku mutima. N'urugendo rwari rurerure kugira ngo tugere hano mu murenge wa Busasamana mu bice bya Kageshi. Ni mu kibaya kinini cyane gihuza u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Twitegeye neza Nyiragongo, twitegeye Kanyamahoro, twitegeye ibice bitandukanye. Mu minsi ishize hari mu kwezi kwa mbere tariki 27 abenshi murabyibuka havugiye urufaya rw'imbunda ziremereye, abenshi mwarabikurikiyeho muri hirya no hino kuri iyi si. Nijoro ryakeye umutwe wa AFC M23 wasohoye itangazo uvuga ko waraye ugabwe igitero gikomeye cyane mu mujyi wa Goma, ndetse FDLR umutwe w'iterabwoba Wazalendo, ingabo za Kongo ndetse n'indi mitwe bafatanyije irimo Mai Mai bagerageje kugaba iki gitero, ariko intare za Sarambwe M23 igerageza kubasubizayo n'imbunda ziremereye ku baturiye umujyi wa Rubavu ndetse n'umujyi wa Goma. Bagerageje kumva izi mbunda. Twaje rero kugira ngo tuganire n'abaturage, ese umutekano wifashe gute, dore ko murahabona Nyiragongo ndetse n'ibice bya Kanyamahoro, Turwaza 10 n'ibindi bice bitandukanye hamaze iminsi humvikanamo izindi mbunda ziremereye cyane. Bikaba bivugwa ko abaturage babitangaza muri bice twagezemo, kavuga ko nshoye kubara abacengezi cyangwa se abarizwa muri iyi mitwe yifatanyije na leta ya Kongo bashaka gukomeza guhungabanya umutekano mu bice byose AFC M23 bigaruriye. Ndi kumwe n'umuturage hano nsanze muri iki kibaya, arakora imirimo ye irarimbanyije. Abaturage ni benshi mu kibaya, umutekano ngabo z'u Rwanda ku ruhande rw'u Rwanda urarinzwe, ndetse no ku ruhande rwa M23 ibice bigaruriye barinze ibi bice, nubwo akomeye kumvikana ibi bitero shuma bikomeye kugenda bigabwa ni imitwe nayo imaze kugarukaho. Ndi kumwe n'umusaza hano, muze egera hano tuganire. Tugusanze uri mu mirimo, uratangira twibwira amazina yawe, witwa nde? Nkanze ngomba Samuel. Yego Samuel. Uvuka hano? Mvuka mu Kagari ka Kageshi mu mudugudu wa Mukombo. Hano muri Busasamana. Tugusanze uri mu mirimo, witegeye neza cyane ikirunga cya Nyiragongo, Turwaza 10, Kanyamahoro n'ibindi bice bitandukanye. Murakora imirimo nta kibazo, aho intare za Sarambwe zifatiye ibi bice, umutekano wagarutse neza? Nta kibazo kirimo rwose, haragenda. Haragendwa ibintu n'umutekano. N'umutekano nda kibazo, twagenderana twese nda kibazo kirimo. Hari imbunda ziremereye cyane zumvikanye by'umwihariko muri iki cyumweru hano muri Kanyamahoro ndetse n'ibi bice bya Nyiragongo. Izi mbunda mwarazumvishe? Twarazumvishe, nda mutekano gwahungabanye nda kibazo cyakirimo. Byari ibisanzwe. Ntabwo bagerageje kurasa mu Rwanda? Oya, ndabarashe mu Rwanda. Byabereye Kamahandi, byageze mu Rwanda. Yego. Mbere yuko M23 igarurira ibi bice, dusubiza inyuma, umutekano we wifashe gute kuri uburinzwe mu buhe buryo? Umutekano ubwo buntu turahagenda nda kibazo, ngende kwagandiga ngaho tukanenda mbere akwisa tukakandagira nda kibazo. N'imyaka irimo ndo twayihingaga mbere, ariko ubu turi guhinga nda kibazo. Bivugwa ko hano muri Nyiragongo uko twakomeye kugenda tubigarukaho harimo imbunda ziremereza FDLR n'indi mitwe bafatanyije. Izi mbunda zose M23 yazikuyemo, ibi bice biragenzurwa koko na M23? Biragenzurwa cyane, nda kibazo kirimo niyo hayoboye. Yego. Mubanye gute na M23? Tubanye neza nda kibazo. Murabasura mugasurana, mwambuka muri Kongo muciye muri kibaya nta kibazo? Turambuka nda kibazo, tutuce mu kibanda kibazo. Yego. Abadukurikiye bari hirya no hino urababwira iki? Batangiye gutekereza ko byacitse ibice bya Nyiragongo hongeye kwikusanyiriza hamwe kw'iyi mitwe kugira ngo igabe ibitero ikure M23 mu bice bigaruriye hano Kivu ya ruguru. Abadukurikiye bari hirya no hino urababwira iki muze? Nabyo muko kani kwa mu mutekano. N'umutekano? Hari umutekano nda kibazo cyo cyane gikomeye. Umurakomeye. Tugushimire cyane. Nkuko uyu muturage abigarutseho, aravuga ko umutekano urarinzwe. M23 ikomeje kwigarura ibice bitandukanye nyuma yuko ivuye muri Warikare, nkuko nakomeye kugenda mubikurikirana. Ingabo za Kongo n'indi mitwe bafatanyije bakomeye kugenda bashaka kwigarurira ibindi bice mu 23 yafashe, ariko urugamba rurakomeje mu bindi bice bitandukanye, uko abaturage bavuga ko bize umutekano w'u Rwanda ndetse n'ibice mu 23 yigaruriye ibintu bimeze neza cyane. Uganire n'abaturage bari Goma
bakubwira ko umutekano wakajijwe ndetse ko ibintu bimeze neza. No kuri uyu wa gatandatu haramukiye umuganda witabiriwe n'abayobozi batandukanye, harimo nka guverineri wa Kivu ya ruguru Musanga Bahati, ndetse na meya w'umujyi wa Goma Mukadise, ndetse n'abandi bayobozi batandukanye barimo nka Wiringoma. Bahumurije abaturage babwira ko nubwo hakomeye kugenda humvikana kugabwa ibitero mu mujyi wa Goma, ariko umutekano urinzwe, ndetse n'ibice M23 yigaruriye idateze kubivamo, ahubwo igomba gukomeza kugira ngo ikomeze ihangane na leta ya Felix Antoine Tshisekedi Chilombo ikomeye kugenda ihungabanya umutekano w'abaturage. Of course nkuko twabibasezeranyije, turakomeza kugenda tubarebera uko umutekano wifashe, dore ko intare za Sarangwe zikomeye kugenda zikaza umutekano mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Hano ndi ku mupaka neza uhuza u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Hano ndi mu Rwanda, ariko hakurya rwose ni muri Kongo, muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Hano ndi muri Kongo, imbere ni mu Rwanda. Ubwo rero hakurya nuko nababwiye muri metero nke cyane nabashe kugera rwose muri Nyiragongo, muri ikirunga cya Nyiragongo, murakizi cyane. Ndetse murebye hano murabona ko ari kuri uruhande rwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Nitegeye Nyiragongo, nitegeye Kanyamahoro. Turacyarebera hamwe umutekano wifashe gute nyuma yuko hatangiye kuvugwa ibitero, by'umwihariko leta ya Kongo ikomeye kugenda ifatanya n'umutwe w'iterabwoba wa FDLR ndetse n'indi mitwe bafatanyije kugira ngo bakomeye kugenda bagaba ibitero shuma hirya no hino mu mijyi itandukanye AFC M23 bigaruriye. Ndi kumwe n'umuturage wa hano mu karere ka Rubavu, aratembera akajya muri Kongo. Wakwegera hano tukaganira ndetse ukatwibwira rwose. Umeze neza? Bakoze cyane. Nakubona neza. Imvura yabaye nyinshi cyane muri ibi bice. Yabaye nyinshi ariko twagerageje turahagera kugira ngo tubashakire amakuru n'inkweto rwose tuba twazikoze nayo biragaragara kuko imvura ni nyinshi cyane kuri uyu munsi wa none. Amazina witwa nde? Nitwa Niyikiza Veniste. Yego. Mu by'ukuri mvuka aha ngaha mu murenge wa Busasamana, akagari k'Akageshi. Ahantu turi ndahazi cyane. Urahazi cyane? Nakuze ntashobora kumenya ngo hano ni mu Rwanda, hano ni muri Kongo. Ariko ahagana muri 2011 kugera na 2013 haje kubaho amasezerano, ubwumvikane bw'ibihugu byombi bishyiramo ibimenyetso by'imipaka. Izi tuzita borne. Abantu bankurikiye bakurikiye ikiganiro baza ahantu barahazi. Turi kuri borne ya 11. Ufite kamera yaza akayerekana. Ni borne ya 11 tuve kuri borne ya mbere. Borne ya mbere iri kuri Grande Barriere. Yego. Ubwo borne bagiye bashyiramo bazikurikije imipaka yagishyirwaho n'Ababiligi batandukanye u Rwanda, ibice by'u Rwanda n'ibya Kongo. Ubu navuga ko hariya twatangire nari mu Rwanda, hano ndi muri zone neutre, ariko kuri ruhande akaba ari muri Kongo. Ubu mpagaze muri Kongo. None muri Kongo. Ego. Ibi rero babikoze bagira ngo batandukanye ibyo bihugu byombi, bagaragaza ibimenyetso by'umupaka. Yego. Kuba rero tuhageze murabibona ni ahantu navuga ngo nzi neza. Yego. Ku kibazo mumbajije, ahantu duhagaze reka mvuge ngo hatangiye kuba ikibazo cyane guturuka muri 1996. Icyo gihe nari mfite ubwenge rwose mbizi, mbisobanukiwe. Impamvu ze 1996 niho no mwaka leta y'u Rwanda yashatse gucyuramo impunzi zari mu nkambi zitandukanye. Yego. Ndabibutsa ko harimo inkambi zo nibuka, Kibumba, Mugunga, Katare, Kayindo, ariko aha twerekeza hano kari agacu kari niyo yari inkambi ya Kibumba. Ubwo rero turi abana turagiramo hano amatungo, ntabwo wabaga wagera muri iki kibaya hano duhagaze kubera ko hari umutekano muke. Byumvikane ko ingabo ze zimaze gutsindwa, Kibumba. Yego. Bahise berekeza muri ibi bice. Yego. Noneho bakava mu nkambi bakanyuramo hano baza gushakisha amatungo n'ibindi biryo mu baturage mu Rwanda. Ubwo icyo gihe muri 1996 basenya inkambi, babasirikare n'intara hamwe babuze aho bakwirwa bajya mu mashyamba, bakajya bagaruka noneho mu Rwanda bitwa ni naho baje kuba abacengezi. Yego, batangira kugaba ibitero shuma. Abo bacengezi rero ni nabyo batumye haza kwaho intambara z'97-98 muri iki kibaya yari Sibaniro.
icyo umutekano wari muke muri ibice bya Busasama na Bugeshe no mu bindi bice bitandukanye, ariko FPR Inkotanyi ndetse na RDF muri rusange bagerageza gukora iyo bwabaga bashakira umutekano akagace kuri umuratekanye. Ubu turatekanye cyane nkuko tubugusanze mu buhinzi, namwe mumeze neza. Tumeze neza cyane. Venuste, ndashaka kugira ngo tuganire, hatangiye kumvikana ibitero byatangiye kugabwa kuri AFC 23 by'umwihariko hano muri Goma nko mu ijoro ryakeye, babigarutseho. Twitegeye uyu musozi wa iki kirunga cya Nyiragongo, ni metero nke cyane kugira ngo tubashe kuba twagera muri Nyiragongo, ndetse uraduha n'ishusho uko byifashe hano mbere yuko AFC 23 rigarurira ibi bice. Umutekano wifashe gute, ko bivuga ko hano habaga imbunda nyinshi cyane leta ya Kongo n'imitwe yafatanyije barestime cyangwa se barashyize hano kugira ngo zarase mu Rwanda? Turabihuza rero n'ico tumaze kuvuga cy'abacengezi b'978 babuza aho baba bagaba ibitero mu Rwanda. Kubihuza nuko ahagana muri 2022 nyuma y'ikirunga cya 2020 muri 2022 twaje tubona aha, urabona iriya nzu ya block ciment, yego, hari urutonde rw'amahema, ihema kurindi, amashitingi, yego, amazu ya gisirikare atondetse makurindi, kuva iriya hepfo ukaba wazamuka ukaba wabara nk'amazu 1000. Aha duhagaze ntitwagombaga kuhagarara tariki ya mbere z'ukwa mbere 2024 kubera ko FDLR, Wazalendo na FRDC ku buryo utabaga bashobora kubivangura, byabaga bitondetse neza hano. Nta muturage ibishyimbo ntibyabagaho, ibishyimbo ubona abahinza n'ibyo abaturage baraza bagahinga nibyo, ariko hepfo urabona ni ikibaya kidakozweho n'icyo muri Kongo. Yego. Iriya nzu rero ni navuga ko ari nkaho ariyo yari nini, yari yego nka biro, yego, yayoboraga, yabagamo uyobora ayo mahema yose. Kuri tariki 26 z'ukwa mbere hano hari intambara ikomeye. Abakurikira ibiganiro bitandukanye bumva ahitwa Kanyamahoro nimo hano neza. Yego. Hano hitegeye. Ubwo aba bose bari bicaye bagize ute batunze imbunda bavuga ngo bagira igitero cyo Kanyamahoro, ariko icyo gitero kikamera nkaho cyabakoze mu nkokora. Bari biyestaye hano bategereje kuba yenda batera u Rwanda. Kirangiye cyaje kurangira ari uko bamaze kumva ko Goma yatewe. Yego. Ikimara guterwa rero ntabwo bamanutse mu mujyi ngo bagigoma, ntibari no kuzamuka ngo bazamuke. Uko icyo gihe Goma byumvikane neza hari abasirikare, bivuga ko hari abasirikare bagera ku 7,000 b'imitwe itandukanye afatanyaga na leta ya Kongo, SAMIDRC n'abandi batandukanye baje gushyigikira leta ya Kongo. Yego, wakomeza. Bakimara kuri tariki 26 hari kuwa gatandatu hashyira ku cyumweru 27 kuwa mbere. Yego. Ntabwo bamanutse igoma kubera ko bumvaga ko Goma yatatswe, bahise bamanuka muri iki kirunga uko mukibona turakitegeye. Bahise bamanuka bajya mu ishyamba. Ubwo ndashaka kubuza n'ikibazo wambajije. Yego. Iri joro ryakeye twaraye twumvise amasasu mu mujyi wa Goma, imbunda ziremereye cyane, imbunda ziremereye. Ariko n'icyumweru gishize hagana kuwa 2 hagana kuwa 3 muri iyi misozi ureba, hari aho bita Rusayo, hari aho bita Mutaho, bumvagamo amasasu akomoka kuri aba basirikare. Navuga FDLR na Wazalendo babaga bafite amazu mo hano, bagiye mu ishyamba. Nagereranye n'abacengezi b'icyo gihe bateraga u Rwanda 86 kuzamuka. Yego. Ubwo bagiye mu mashyamba nyine baboraho bakwirwa. Mu by'ukuri ntabwo navuga ko ari intambara ya nyayo, ahubwo baba baje bashakisha ibyo kurya, bashakisha amatungo, batera twa dutero shuma, baturutse muri aya mashyamba bagiye kwihishamo. Ubwo urumva n'ingabo za M23 zigakora uko zishoboye kugira ngo zishakishe umutekano, zibashakisha. Ariko hano hari abaturage, murabona hano kuri utu dusozi harimo amazu menshi y'abakongomani, tubadusangira amakuru batubwira ko batanga amatangazo basaba bari mu ishyamba kuza, abashoboye bafite imbaraga bakajya mu gisirikare cya M23, abadashoboye ka abaturage basanzwe. Yego. Venuste, M23 ni gisirikare gikomeye ndetse cyabashe kwereka isi ko kizahangana na leta ya Kinshasa iyobowe na Felix Antoine Tshisekedi Chilombo.
kuba ibi bitero shuma byatangiye nk'umwe mu bavuka hano bazi umutekano muke mu burasirazuba bwa Kongo bafite amakuru ahagije ndetse wabashe no gusoma ibitabo bitandukanye nk'umuhanga ubona ibi bitero shuma imitwe yatangiye ifatanyije na leta ya Kinshasa hari cyo biri buze gutanga kugira ngo M23 ive mu bice yigaruriye? Ntabwo mfite ubunararibonye mu bijyanye na gisirikare, ariko nk'urebesha amaso tugasubira kuri amateka yose twagiye twumva amasasu menshi hano n'ibindi tukabibona, ukaba wagira experience kuri urwo rugamba nubwo tuba turi abaturage ba civil basanzwe. Navuga ko nabo ubwabo babikora bazi ko ntacyo bizageraho, ahubwo ari nko kwirwanaho gushakisha nabyita mbara ubukeye. Barimo barabara ubukeye bashakisha ibyo kurya, bashakisha n'ibindi, ariko nanone urumva utwo dushetero shuma mu guhungabanya umutekano, mu kwica intekerezo z'abaturage kugira ngo yenda bayoboke babandi bari kumwe nabo, baba bagira ngo banabereke ko batagomba kuba babayoboka. Mu ijambo rimwe rero ntabwo imbaraga ziri hano M23 ifite rwose bariya bafite na rimwe ku ijana ryabo yo kuba bakura M23 ibice bigaruriye ngo ntabwo bishoboka cyane ko nizantarukira nyine nabo ngabo bagiye bamera nkaho basigaye mu kinyarwanda cyiza. Abazi inzuki tubita amasigara nkondo. Iyo twaye inzuki zazindi zagegwa zikasanga bazitwaye, izo tuzita amasigara nkondo. Ntabwo rero babura kuba barasa, ariko nanone sintekereza ko bizamara igihe. Nta n'umuturage ufite ubwoba cyane cyane nk'abanyarwanda aho rwose urabona uko nguko tumeze, twizeye umutekano 100%. Itangazo AFC mu 23 yarayishyize hanze dusoza ivuga ko mu ijoro rya tariki 11 rishyira tariki 12 Mata mu bice bigize uburengerazuba bwa Goma birimo Mugunga, ibice bya Keshero. Mugunga ni hepfo hano, ubwo banyuze hano yego bahinguka Mugunga ni naho inyuma, ndetse na Keshero no mu gace ka Rakvel humvikanye amasasu menshi nyuma yaho bivuzwe ko hari amabandi yinjiye muri uyu mujyi. Guverineri w'intara Kivu y'Amajyaruguru Bahati Masango Erasto yasobanuye ko ingabo za Kongo FDLR Wazalendo aribo bagerageje kugaba iki gitero, ndetse n'umuvugizi w'abarwanyi ba AFC mu 23 Lieutenant Colonel Wiringoma akaba yavuze ko ari ubushotoranyi butangiye gukorwa na leta ya Kongo, ariko ko bazarinda ubuzima bw'abaturage kugeza ku mwuka wa nyuma. Dusoza abadukurikiye bari hirya no hino, urababwira iki batangiye kumva ko byacitse ibice AFC mu 23 bigaruriye bashobora kubivamo? Igisirikare cya Kongo kiri kwisuganya kugira ngo ibashe kubakura, murababwira iki nk'umuntu ufite nararibonye? Dusoza Venus, icyambere mu Rwanda dufite imvugo ivuga ngo icyambere ni amakuru, ariko hari n'amakuru y'ibihuha. Ubu ngubu turi kuri tele, yego nk'uko twabivuze twagiye tubisubiramo. Abaturage turabona bakomeje ubuzima ku ruhande rw'u Rwanda ndetse no ku ruhande rwa Kongo. Abenshi turimo kubona hano bari mu buhinzi barakora, nubwo ibyo bitero byabaye ariko nta kintu byahungabanyije, nta kintu byahungabanya. Rero hashobora kuba hari uwafatira nko kuri ibyo byabaye, akaba yanavuga ko rwose ahubwo Rubavu n'ahandi hageramiwe nta kibazo cy'umutekano. Abagenzi bacu bakoreye Kigali bari kuduhamagara, ese Rubavu murambuka muri Kongo, Igoma barakora, twabasobanura ntibabyumve. Iki kiganiro rero ni kibe ndi cya kindi mu Gifaransa bita témoin oculaire. Yego, turi kuri tele turimo turabivuga, ntabwo duhagaze muri Kongo, bavuye mu Rwanda turayibereka ko turi muri Kongo. Yenda sinakure yo mu Rwanda, ariko iki kiganiro kigaragaze kimonyo cyangwa se gikureho ibihuha birimo kuvugwa ya makuru atariyo yo kuvuga ngo yenda hari umutekano muke, Goma yafashwe yagize ute. Amasasu yumvikanye kandi yarangiye no kuwa gatatu iki cyumweru hano muri Nyiragongo, yarangiye ko yarwa amasasu bakuramo nabo ngabo barimo bakuramo, navuga ngo bahunganye imbunda bakajya mu ishyamba. Naho ubundi umutekano ni wose, yaba ku ruhande rw'u Rwanda ndetse na muri Kongo M23 iri. Tugushimire cyane Venuste, ubwo n'abadukurikiye intare za Sarambwe zikomeje akazi kabo, bakomeje gufata ibice bitandukanye, ubwo n'andi makuru yose tuzagenda tuyabageza. Imana ibahe umugisha.